Nagusuhuje mukunzi w'ibiganiro n'amakuru tukugezaho hano kuri Anda TV. Twizere ko wamaze gukanda kuri subscribe cyangwa se kuri sabone, ukaba ukomeje gukurikira amakuru n'ibiganiro yose agenda kugeraho gatanu kuri gatanu. Twizere neza kandi ko ukuri kubera muri burasirazuba bwa Congo kukomeje kugenda kukugeraho, ndetse wo wamaze kubona yuko ari hano honyine uzakura amakuru y'ukuri, wamaze kwinjira mu muryango w'abarenga ibihumbi jana badukurikira buri munsi bakurikiye amakuru kubiba byabaye, ndetse n'ukuri tugenda tubagereraho. Hari abanyamakuru benshi bavuga ukuri kandi bakomeje kugaragaza yuko ibinyoma biri kuvugwa bikubitirwa ahakubuye cyangwa se bigaragazwa, ndetse na cyane cyane hagati ya M23 ndetse na FRDC. Amakuru aremeza neza yuko FRDC ikomeje kugenda ikoresha iturufu yo kubeshya mu rwego rwo kugira ngo icinege M23. Hari amafoto menshi kandi yiriwe akwirakwira hirya no hino, abatari bake bayakurikiye ntibamenya ibyari byabaye. Niyo tugiye gushingiraho iyi nkuru, tuze kubabwira ido nido kuri ano mafoto, ndetse n'impamvu aba bantu benshi bapfuye bakaba bashyinguwe uyu munsi. Komeza rero kubana natwe, tuze mu kanya gato mbere yuko tugera kuri ino nkuru, duhere ku mpuguke zabuze ibimenyetso by'uko u Rwanda rufasha M23. Umuryango w'abibumbye watangaje ko kugeza ubu akanama gahuriweho gashinzwe gukurikirana ibibazo bihuza imipaka EGVME katarabona ikimenyetso na kimwe gihamya ko hari igihugu cy'amahanga ngo cyaba cyaragize uruhare mu kubura imirwano ku mutwe wa M23 ndetse no kuwushyigikira. Raporo nshya y'impuguke za Loni ku kibazo cy'umutekano muke muri RDC isa n'ivuguruza amakuru amaze iminsi atangazwa na Repubulika ya Demokarasi ya Congo ko M23 iterwa inkunga n'u Rwanda, ndetse na Perezida Tshisekedi nawe yakunze kubigarukaho inshuro zitari nke, ndetse ubu noneho yijeje abaturage yuko ngo ikibazo cy'ingabo z'u Rwanda ziri muri Congo ngo agiye kugikemura, kandi ngo azivuna umwanzi nk'uko yabyemereye abaturage b'abakongomani. Abatari bake ku mbuga nkoranyambaga ntibakiriye neza aya magambo, kuko bahamya neza yuko nta gisubizo cy'umutekano azana, ahubwo ngo ari ugukomeza guhembera urwango ndetse no kuba imbarutso y'ihohoterwa ry'abavuga ikinyarwanda babarizwa mu gihugu cya Congo. Iyi raporo nshya ya Loni ivuga ko mu iperereza inzobere zayo zakoze ngo zasanze kubura imirwano n'ibitero biheruka bya M23 byarahemberewe no kudashyira mu bikorwa kw'amasezerano y'amahoro yo kuwa 12 Ukuboza 2013. Ikomeza ivuga ko nyuma ku mutwe wa M23 wakomeje kugirana ibiganiro na guverinoma ya RDC, ariko muri Nzeri 2020 biza guhagarara burundu. Icyizere cyatangwaga n'ibi biganiro ngo cyatumye kuwa 8 ugushyingo 2021 M23 isohora itangazo ivuga ko iri mu biganiro na guverinoma ya RDC, kandi ko ibyo biganiro n'ubuyobozi bwa Perezida Tshisekedi bitanga icyizere. Itsinda ryari rihagarariwe M23 muri ibi biganiro ryari rigizwe na Benjamin Mbonimpa, Laurence Kanyuka ndetse na Castro Mbera nk'uko iyi raporo ibigaragaza. Iyi raporo igaragaza ko mu gihe M23 yari mu biganiro na Repubulika ya Demokarasi ya Congo ngo itegeze yubura imirwano na rimwe kugeza mu gushyingo 2021, ubwo yabaga rero yagabaga igitero ku ngabo za RDC ikica abasirikare ndetse ikiba intwaro imyambaro ya gisirikare ndetse n'ibikoresho by'itumanaho. Izi mpuguke zikomeza zivuga ko nyuma y'ukwezi M23 yongeye kugaba ibitero kuri FARDC mu gace ka Rucuru, ndetse ibikorwa nk'ibyo ngo bikomeye ngo bibano muri Mutarama 2022. Ibitero bya M23 byakomereje mu bindi bice birimo Canzu, Gisiza, Ndiza ndetse na Runyoni. Kugeza kuri ubu nta kimenyetso na kimwe gishinja u Rwanda
ngo kigeze kiboneka muri raporo y'izi mpuguke. Nyuma y'ibitero bya M23 byabaye hagati ya Mutarama na Werurwe 2022 mu bice bitandukanye bya RDC, igisirikare cy'iki gihugu cyatangiye kuvuga ko uyu mutwe ugizwe n'abasirikare b'u Rwanda umutwe udasanzwe cyangwa se special force. Ibi byose ngo babishingiraga ku mirwanire idasanzwe ndetse na technique ingabo abasirikare ba M23 bafite, ariko abatari bake bakabinyomoza bahamya yuko 99% by'abagize M23 ngo bahoze mu gisirikare cya leta ya Congo, bityo bakaba bafite ubushobozi n'ubunararibonye mu ntambara. Kwa 28 Werurwe 2022, umuvugizi wa guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru yavuze ko mu ijoro ryo kwa 27 Gashyantare muri uyu mwaka M23 yifashijwemo n'ingabo z'u Rwanda ngo yateye ibirindiro bya FARDC biri Canzu ndetse na Runyoni. Nubwo guverinoma ya RDC itangaza ibi, iyi raporo y'impuguke za Roni igaragaza ko kugeza ubu amakuru atangwa n'akanama gahuriwemo gashinzwe gukurikirana ibibazo bihuza imipaka atagaragaza ko hari uruhare ibihugu by'amahanga byaba byaragize cyangwa se bifite mu kubura imirwano kwa M23. Ibyo kuba u Rwanda cyangwa andi mahanga ashyigikira M23 binamaganwa n'uyu mutwe ubwabo. Mu kiganiro Major Wiringoma yatanze yahamije yuko nta n'urwembe u Rwanda rwigeze rubateramo inkunga. Tuve kuri ino nkuru tugaruke kandi ku nkuru twari tumaze kubagezaho yakomeje gusirikira cyangwa se gukwiragira hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga igaragaza ikivunge cy'abantu bari mu gikorwa cyo guherekeza abantu bagera ku 9 b'abanyeshuri, bakaba rero bariciwe mu baraguye mu mpanuka yabereye ibukavu ndetse akaba nta masasu cyangwa se ikindi cyari cyose cyabishe, nkuko bamwe bari batangiye kubeshya yuko M23 ngo ariyo yaba yabarasheho. Kugeza kuri ubu imirwano ya M23 na FARDC ntabwo irashobora kugera ibukavu. Aho rero ukuntu byagenze ni ukuba ngo imodoka y'igikamyo yaragonze imodoka yari itwaye abanyeshuri bagera ku 9 bose bagahita bahasiga ubuzima, uretse nabo n'abari babatwaye nabo ntibageze bacika impanuka. Kugeza kuri ubu rero abatari bake bagaragaje umubabaro n'agahinda bidasanzwe mu gushyingura cyangwa se mu guherekeza bwa nyuma aba bitabye Imana bazize iyo mpanuka. Komeza rero ukurikira ibiganiro n'amakuru tukugezaho umwanya ku mwanya ndetse tunakubwire ibyo abandi batakubwiye, na cyane cyane yuko dukurikirana akantu ku kandi mu bikomeje kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Uyu mutwe wabayeho ushingiye ku masezerano yari yarasinywe muri 2009 mu kwezi kwa gatatu ubwo CNDP yasinyaga ayo masezerano ikajya muri leta. Muri ayo masezerano hari harimo ibyari bikubiyemo ko ari kujya muri leta bagahabwa imyanya ndetse bakagarura umutekano n'impunzi zigataha. Nabo ubwabo basinye ko batazongera kwegura intwaro ukundi. Bamaze kugeramo nyuma y'imyaka 3 bamwe muri bo beguye intwaro kandi bari bafite abantu mu nzego za politiki. Twatanga nk'urugero Mwanga Kisi yari senateri kandi yarabonye uwo mwanya binyuze mu ishyaka rya CNDP, ugasanga ko batari bakwiye guhaguruka ngo bajye kumvikanisha ibibazo wenda mu bitagenze neza, kandi bafite abantu mu nzego za politiki babikurikirana. Hari hariho na komite de civili national ndetse n'international. Ugasanga ko rero mu guhaguruka kwabo mu kwa 2010 na kabiri bitari ngombwa. Ndumva muri make aricyo naba mvuze. Ariko Bwana Rutarindagira, uravuga ko uwo mutwe ugira uruhare mu gutera ibibazo muri Congo, ngira ngo nawe wabaye impunzi kubera imvururu zo muri Congo kandi uwo mutwe ntabwo waruhari, ntubona ko imvururu muri Congo zatangiye kera zitava kuri M23? Nibyo koko zatangiye kera, ariko aho iyo M23 yatangiriye nayo yongereye izo mvururu. Ndagira ngo wenda tubire inyuma gato
kuko twahunze nge nahunze 97 ubwo abari batsinzwe intambara ya FPR ifata ubutegetsi bagahungira muri Congo biganje mu bwoko bw'abahutu intera hamwe ndetse na expat batezayo umutekano muke mu butu ntiyabasha kurinda mu buryo bukwiye abaturage ariko aho igisirikare cya mabutu cyabaga kiri baraturindaga noneho iyo ntambara ibaye nibwo abantu bagize umutekano muke barahunga by'umwihariko mu bwoko bw'abatutsi ariko nyuma ubwo Kabila Pere yateraga muri Congo cyangwa se Rwanda rutera muri Congo intambara ya mbere mu byukuri icyo gihe mu butu abanyekongo batasangaga ko bamurambiwe hari ibibazo bitandukanye bya ruswa n'ibindi yari umuntu wishimiwe mu buryo bufatika rero bakimara gufata ubutegetsi abatutsi bari bafite n'imyanya ikomeye kuko bagaragazaga ko bagiye guhanira uburenganzira bwabo nanone noneho Kabila atabashije kumvikana na perezida cyangwa se n'u Rwanda ku ayirukana abanyarwanda abantu bari mu bwoko bw'abatutsi abanyamurenge twavuga abanyarugabo bazari yatuberwa n'abandi Kabila yari konesaga yemeraga nk'abanyekongo nabo baca inyuma bakurikira ba banyarwanda kandi Kabila ubwe yari yagaragaje ko abari abanyekongo birukanye abanyarwanda noneho bisa n'ibigaragaye ko mu byukuri ubwabo bashidikanyije icyo bari cyo basa naho babaye abagambanyi ku gihugu cyabo haza no kuba n'impfu nyinshi zitandukanye aribwo batangizaga na RCD RCD iraba irwanya Kabila niho amagambo mabi y'urwango yagiye abavugwa na ba mombasi ibyo bibazo haza intambara ziba nyinshi birakomera harwanira ibihugu bimwe bifasha Kabila ibindi bifasha RCD biza gusoza muri 2002 mu kwezi kwa 12 tariki 16 ku masezerano yabaye Pretoria habaye icyo bise 1+4 a RCD bagabana imyanya na babemba bose bajya mu buyobozi ikibazo cyari gisa naho kirangiye igisirikare bakivanze imitwe yose bagabanye n'imyanya ya politiki ariko icyo gihe uwitwa General Rankunda ubwo bavangaga abo basirikare we yanze kujya muri seremoni Kinshasa kugira ngo nawe yivange nk'abandi ariko yarafite impamvu zituma yanga ariko mu by'ukuri ntazigaragara kuko abo bari kumwe nibwo bari batangiye kuba bagira ivugurura n'impinduramatwara hari ba Obed rwibasira bagiyeyo n'ubu baracyari mu gisirikare noneho kugeza ubu ntituramenya icyatumye akora ibyo bintu ubwo ari gumura ntiyubahiriza gahunda nk'abandi ariho yatangije umutwe wa CNDP avuga ko mu mivugire avugaga ko arwanira abatutsi bagacyura izo nterahamwe zabamenesheje iwabo ndetse n'uburasira bwa zuba bwa Kongo bukagira amahoro asesuye nuko iyo CNDP rero niyo yaje kuvamo M23 reka twihute kuko dufite umwanya mukeya ndashaka kumva bwana Manzi Willy icyo gitekerezo urakivuga hiki wowe uhagaze he kubijyanye n'inyeshyamba za M23 bo ngiye muramba barira kuko ntabwo ndumuvugizi wa M23 ariko hari ibintu bikeya nshaka kugaragaza no kutumvikanaho na Munyantore kuko Munyantore ndibuka ko twari mu nkambi hamwe nyuma yaje kuhava ajya muri Amerika iki kibazo nigeze no kukimubaza ndamubaza ni se harya uri muri Amerika waragiye gusura cyangwa wagiyeyo kubera umutekano muke wananiranye kugaruka muri Eastern DRC cyangwa se muri Urasirazuba bwa Congo ikibazo abatutsi benshi cyangwa se bamaze kuba corrupted bashaka kugaragaza ko basobanukiwe n'ikibazo cyacu ariko nyamara ntekereza ko bakwiriye kujya kwigishwa ikibazo cy'umututsi muri Congo cyangwa se n'abahutu actually bavuga ikinyarwanda ntabwo cyatangiye ejo bundi muri 90 na muri 90 ikibazo cyatangiye mbere yaho iryo jambo mu mateka menshi iryo jambo uvuze ku kintu cyo kuba corrupted nagira ngo aho ngaho nshimangire ko ari igitekerezo cyawe ntabwo ijwi rya Amerika ribibona gutyo ubwo wenda nawe araza kubona umwanya gusubize ariko komeza igitekerezo cyawe okay urakoze cyane
noneho nka ibibazo by'abanyarwanda byatangiye kera, byatangiye muri identite y'abanyarwanda cyangwa se abantu bavuga ikinyarwanda, ibintu Mobutu ya playingaga rimwe bakaba bafite uburenganzira, ubundi bakaba batabufite, ubundi bakaba bemerewe gutorwa, ubundi batabyemerewe. Noneho haza kuza ikibazo cy'imbarutso cyabaye muri 1994 ubwo igihugu kimukiye mu kindi, ni ukuvuga interahamwe zo mu Rwanda zifashijwe n'Ubufaransa, ndetse n'umwe wari minisitiri w'intebe wa Mobutu, wa defense wa Mobutu, waje kubafashamo kugira ngo binjire muri Congo n'intwaro zabo bakomereza genocide muri Congo. Ariko none ikibazo ntabwo cyari genocide gusa muri Congo, ko badupostinze gusohoka mu Rwanda. By the way, Bodwe yari umwe mu bantu munyantore bateguraga ibyunamo by'abatutsi baguye muri Congo n'ahandi mu Rwanda, mu nkambi zo mu Rwanda. Ariko ndibuka ko hari ahantu henshi amasite menshi yaguyemo abatutsi bo muri Congo, kandi bishwe n'interahamwe mu maboko ya leta yari iriho icyo gihe ya Mobutu. Icyo gihe rero twarahunze duhungira mu Rwanda, ko niyo niho honyine hari kugira ngo hafi yaho twagombaga duhungira mu nkambi za Mudende. Aho naho interahamwe zaradusanze ziratwica, aribwo na Perezida Kagame icyo gihe yasabaga amahanga yuko yagombaga kwigiza inkambi ntazishyire ku mpaka w'u Rwanda kugira ngo zira interahamwe zigume zitera ziva mu Rwanda. Aho ni ikibazo cya nyamukuru cyavuye cyo kugira ngo nani umutekano muke uri muri Congo uyu munsi ubwihari, kuko muri amasezerano yavuze ya M23 harimo kuvana zira interahamwe muri kariya karere ababyeyi bagataha. Ahubwo ngiye nkibaza nkabaza na munyantore, ndetse ababyeyi baratashye, interahamwe zaratashye? Iyo abantu rero bari abantu basinyanye amasezerano na leta, ayo masezerano ntabwo bigeze bayubahiriza. Ikindi kintu gitangaje ni uko muri Congo hariyo imitwe irenga 131 M23 nayo irimo. Ariko iriya M23 byibuzeyo ifite iki Rwanda, ifite iki presenta, kandi ifite amasezerano yasinyanye na leta. Iyo leta rero iya iza kuba ari leta iri responsable yakagombaga gukuzuza amasezerano yaba ari abantu, noneho ntibagire impamvu yo kurwana. Iyaba ayo masezerano kuba numvise avuga ngo baentegiye mu gisirikare cyangwa se babashyize mu gisirikare, ariko ntabwo nigeze numva avuga ngo leta yaje gucyura ba baturage. Ntabwo nigeze numva bavuga ati umutekano waragarutse mu karere bari bari, kandi uwo mutekano bavugaga ni zira nterahamwe zirimo zica inka uyu munsi, zishimuta abantu, hirirwa kwishyura abantu bashimuswe, hirirwa inka z'abaturage zarashize, abanyamurenge baricwa buri munsi. Ahubwo niba hakana yuko abo bantu batitwa, wenda icyo ndakemeza, ariko umutekano muke n'ubundi uracyari muri Congo. So nkaba numva rero bari abasirikari bavuga bati ese amasezerano twasinyanye ariye? Niba wenda ngewe na munyantore dufite amarangamutima, ejo bundi leta ya Congo yabisaba teroriste, ariko umuryango akanama gashinzwe umutekano ku isi karavuga kati no, nimusubire ku meza mujye kuvugana kuri ayo masezerano mwari mufitanye. Ngero nkaba numva niba abasirikare bishyuza ibyo bumvikanyeho na leta yagagombye kubishyira mu bikorwa, ubundi bitashoboka bagafata ubundi buryo bushoboka bumva bashobora kugera ku byo bashaka. Bwana Rutarindagira, ababyeyi baratashye, tubona ko ikibazo cyatangiye mbere, tubona ko icyateye ibyo byose ari uko ko batashye. Hari ikintu avuze ku kibazo cy'umututsi cyatangiye kera, ariko ndagira ngo mwibutse ko wenda ndahera ku ntambara zabaye nko mu 1965 za Kanyarwanda. Icyo gihe umututsi ntabwo akenshi nazivanzemo cyane, ahubwo wasangaga ari abahutu ndetse n'abahundu. Ariko none urahakana ko abatutsi nta bibazo bagize, ko ayo masezerano yo gucyura ababyeyi yatasinywe hagati yabo na leta ya Congo. Ayo masezerano before yuko ngeraho ndagira ngo nsobanure akantu neza kugira ngo usubize neza, wenda mbashije gusobanura neza ku bintu avuze ku kibazo cy'umututsi cyavuye kera. Mbere hari ikibazo spiritu, wenda icyo kintu ngo abanyarwanda ibiki mu izo ntambara za Kanyarwanda, nabyo bitewe cyane n'ibibazo bijyanye n'amatora
cyane ko muri 65 Moise Chombe yashakaga kwiyamamaza kumenya ko muri kibazo adashobora kumutora hatangira ibyo bibazo ariko mu butu yarabihosheje ejo vuba ha rero intera hamwe zihungiye muri Congo zifite wenda umutima wo kwica abatutsi Congo ni igihugu kinini ntabwo ahantu hose hari abasirikare ahantu hari abasirikare twe baraturindaga ingungu noneho n'ubwicanyi bwabaye nka za ministeri icyo gihe hari karitsiye zitarimo abasoda ariko bakaza bakabakiza ntabwo leta ya Congo yigeze itegura ubwicanyi kuri twe ahubwo yagize intege nke mu gucunga abaturage abariho duhunga kuri iki kijyanye n'amasezerano rero ariko aho ngaho gye ubwanjye niboneye umuministri wo muri leta ya Congo avuga ko abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ari abanyarwanda nta mwanya bafite muri Congo abaturage bakoma mu mashyi asa nk'ubakangurira ati ni mu basubizi wabo ibyo bintu ntibyabaye bwana rutarindagira ibyo bintu byarabaye muri 1998 ubwo RCD yarwanaga na leta ari bwo babatutsi ubwabo bagiye kwifatanya n'abanyarwanda gutangiza urwo rugamba mu by'ukuri bari bahindutse nk'abagambanye rero ntabwo nakikira icyo gitekerezo yavuze ku buryo byagize n'ingaruka ku batutsi bakicwa yagombaga no kubibazwa nk'igihe bari bamaze gusezerana amasezerano nyuma ya RCD abaruberwa bari mu butegetsi ejo bundi bita Erodia Ndombazi afite 2019 kuki nk'umuntu wateje ibibazo muri Congo batamushyikirije ubutabera ngo bakore dosiye ahubwo bigaragara ko ahubwo nibyo barwanira batari basobanukiwe n'ibyo ari byo niba umuntu yaravuze ijambo rikaba ryatsenza n'ibibazo so rero ku kijyanye n'impunzi ku masezerano ya le 23 mars ni ukuvuga ngo reka tujye tubakiriya ku bintu ejo bundi RCD imaze kujya muri leta mu kintu kijyanye no gushaka umutekano noro kivu yose yari hagarariwe na ntaganda ari umwe wari muri senateri ndetse makenga yari hagarariye side kivu hari ahantu hari amaze gutekana n'impunzi zari zitangiye kujya zisubirayo ziriri waba ukuntu hameze ziba zatahuka ndagira ngo gutahuka kw'impunzi habaho ikintu cya tripartite leta yakwakiriye HCR ndetse n'igihugu cyanyu ariko akenshi usanga igihugu cyanyu aricyo kigomba kubishyiramo imbaraga ejo bundi rero icyo gihe bamaze kujya muri leta muri demere nef hari ministre wari secretary executive wa M23 bita François Rucogoza yari ministre bamuhaye ministeri ya justice muri Nord Kivu ndetse bamuhe afite n'inshingano zo gucyura impunzi ntabwo yigeze akora declaration n'imwe ngo wenda leta yamubigeze imuha budget cyangwa se ngo babiganireho abisureve nk'abantu barafite icyo kibazo kandi nshimangira iki kintu ntabwo impunzi z'abanyekongo ari abatutsi gusa bari mu Rwanda n'ahandi hari n'izindi ziri muri Tanzania n'izindi ziri muri Uganda z'andi moko zagiye zunga kiriya gihe rero ndagira ngo icyo kintu cyaba clear aho kugira ngo bajye bashaka kurevandika amasezerano bakoresheje imirwano ariho usanga n'abextremiste bavuga ati aba bantu bahora kuko ntabwo icyo gihe bafashe intwaro ntabwo ikibazo kiba ari icy'umututsi gusa kiba cyabaye cya bose ntabwo umututsi akeneye kuba muri Congo mu gihugu cye cya wenyine tugomba kugisangira twese n'andi moko reka nsabe bwana Manzi Willy anyihanganire ndamugarukaho mu kanya gato ariko nk'uko nababwiye iki kiganiro tugisangira n'abakunzi b'ikiganiro muri sanga reka twakire bwana Israel Ikaze mu kiganiro muri sanga murabo neza radiyo rya Amerika komera cyane nitwa Sabato Israel ndi mu ishuri rya IPRC kitabi mu majyepfo y'u Rwanda mu karere ka Nyamagabe yego ndimo ndakurikira cyane kino kiganiro muri isanga mfite nk'igitekerezo cyangwa se n'ikibazo nshyigikira cyane nkurikije nagiye nkurikirana amateka cyane ya M23 uburyo wabaye umutwe wemeye gufata intwaro kugira ngo ugire abaturage urengera mu myaka byagiye bihe mu myaka ya kera niba koko hari muri Congo ni igihugu kinini kirimo amoko atandukanye avuga indimi zitandukanye kuba bavuga indimi zitandukanye ubwabyo ntabwo bishobora gusobanura yuko atari abenegihugu byagiye biterwa n'amateka murabizi byagiye biterwa n'amateka ari mu gihe cy'abakoloni bamwe bakisanga mu gice runaka kandi mu by'ukuri ari abenegihugu kuba rero umuntu wese uvuga ikinyarwanda
wo muri Congo ari umukongomani akavuga ikinyarwanda ntabwo nibaza mu iyo bikuriye mu ntekerezo ntabwo nibaza uburyo bashobora kuvuga ngo umuntu wese uri ikinyarwanda bivuze ko ari umunyarwanda kandi hari amateka agaragaza yuko no kuva kera mu gihe cya kera hose harimo abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda urakoze nkanibaza nabitekereje mbihuza mu mbare gato meze nk'utandukira mbihuza no mu gihe cya jenoside yo mu Rwanda kuba indege ya Imana yaraguye Kigali ugasanga bagiye kwica umuturage uri mu karere ka Karongi w'umusaza cyangwa w'uruhinja utazi ibyo bintu aho bagahanganye n'inkotanyi ubwabo ahubwo bakajya kwica umuturage ngo indege ya Imana yaguye ugiye kubijyanye n'ibyo byo muri Congo niba emugezwa koko yarahagurutse ikemera kurwanya uburenganzira bw'abaturage bari muri izo ntara cyane North Kivu na Sud-Kivu ni gute bajya kuvuga ngo umututsi aho ari hose bakamugira umwanzi bakamuhiga ngo bamwice kubera yuko M23 yagiye kurwanya uburenganzira runaka bw'abaturage niba bumva yuko koko bashobora guhangana leta ya Congo FARDC igitero cya Congo nigihangane na M23 ku giti cyabo ariko be kubona umututsi ugaranje Goma ucaracara mu turere runaka ngo bamugirire nabi urakoze ngo bamugirire nabi urakoze Israel M23 urakoze reka twakire na bwana Habimana Fabrice mwiriwe komera yego mwaramuteho yego turaho igitekerezo Fabrice nkuko mubivuze ikiganiro nagikurikiye kandi nshimiye ko mumaye umwanya wo kugira icyo navuga kuri ibyo bibazo biri kubera muri Congo nyarutsa ihutisha igitekerezo n'igihugu cya Congo ku bintu barimo bashinze igihugu cy'u Rwanda kuri uyu munsi wa none ntabwo twakabaye tubona ukuntu Congo yaducumbikiye tubona nyine mu bantu bahungiye muri Congo none turanyuza ngo tubwire ngo turagaba igitero muri Congo dufatanyije ngo dufatite inkunga M23 ariko ntabwo byigeze byemezwa yuko buretse bwana Fabrice buretse gato ntabwo byigeze byemezwa ni ibintu bivugwa na leta ya Congo ishinja u Rwanda rukabihakana ntabwo byigeze byemezwa ni ibintu bikivugwa gutyo ariko ntabwo kugeza ubu icyo u Rwanda ruvuga nuko rutari muri Congo yego ariko nanone amahanga nayo aragenda ashimangira ko mu Rwanda ruko twara nayo n'icyo kibazo ariko dukurikije imibanire yacu n'abakongomani tubanye neza cyane tanga urugero rw'amahanga bivuga ya politiki uranyumva oya uretse wingenda na Fabrice tanga urugero rw'ayo mahanga yavuze ku Rwanda rwitwara nabi navi perezida wa Amerika ejo bundi nasomye ku rubuga agaragaza neza ko u Rwanda ari kugerageza kwitwara nabi mu kibazo kiri kubera muri Congo kuba ngo rwaba ruri gufatanya na M23 ariko njye ntabwo ariko mbibona nkurikije ukuntu Congo yaducumbitse ndetse ariko ubwo urumva ko ukoresheje buretse urumva ko ukoresheje ijambo rwaba ntabwo uhamya ko kandi wowe wari watangiye wemeza nk'aho ubifitiye gihamya narabisomye ku rubuga komeza no nyimara kubisoma naje kugira amakabazi ndavuga ati umunsi kiganiro kizaba nibwo nanjye nzagira komenti mvugaho cyangwa ngiye kinongeraho ndavuga ati reka mbabwire ko rwose u Rwanda rutakoreshe kiza ahubwo Congo ubwayo ariko kwegerana n'igihugu cy'u Rwanda bakareba uburyo bakemura iki kibazo cyane cyane ahubwo abantu abandi bari kubakira icyo kibazo ni ziriya yira buriya mutwe FDLR urimo ubiba amacakubiri ahubwo bo bakanareba kureba ikibazo kiri mu gihugu cyabo aho bakumva ko u Rwanda ari rwo rwari ruri kubatera urakoze Habimana Fabrice igitekerezo urakoze igitekerezo cyumvikanye dufite umwanya muto wihangane ariko ndibwira ko igitekerezo cyawe cy'uko bakwicarana bakagirana ibiganiro cyumvikanye reka twakire uranyihanganira manzi ndaje wawe mukanya ariko reka dufate na mbonye inkebe twumve igitekerezo cye bwana mbonye inkebe ikaze mu kiganiro nakoze cyane ndambaje kubashimira ikibazo cy'abakamotari ya muri Congo ngeze mu Congo mani yari bunagana muri Congo
mupaka wa Uganda na Congo. Ato kibazo dufite ni kibazo cya moto tukubwira ngo bakubona umwana w'umuhungu cyangwa se umwana w'umusore bagahita bagufata ngo uri umusirikare cyangwa se uri umurwana wa M23 kandi M23 ukuyizi ukatuzi ko n'amahari n'ibintu bakora na barwanira kugira ngo babaheze ibyo bifuza ariko twebwe nkatwe tugasigagira ubusa nk'abana nk'abaturage icyo kintu rero nagira ngo amahanga cyangwa se leta ya Congo igihe igikemure cyangwa se ikigeho cyane cyane. Urakoze bwana mbonye nkebe ubwo mukomere twizere ko leta ya Congo ibyo aribyo byose iki kiganiro iragikurikirana kandi namwe irabumva. Reka noneho tujye kwa bwana Willy Manzi wumvise ibyo bwana Rutarindagira yavuze kare hakurikiraho Israel Sabato Fabrice na mbonye nkebe mu magambo make tugwijambo ugira icyo bivugaho. Bo ni ikintu gitangaje ikintu nagereranya n'ikintu numvise uyu munsi ni umugani wo muri Bibiliya wa Ahabu n'umugabo bitana na Bati ubwo yashakaga kumwamburuza agahitamo abagabo batasobanukiwe akababwira ibyo bari buvuge bakagenda bakavuga ibyo bashaka kugira ngo na Bati yicwe. Ariko icyo nashakaga kuvuga ni ikihe uyu munsi nkuko natangiye mbivuga hari imitwe irenga 131 M23 iri umwe muri yo ya 32 132 ejo bundi hari iyo mitwe yose ntabwo uzigera wumva umutwe wateye warangiza ukagenda bakajya gufunga abaturage bitwa ngo bakomoka muri uwo mutwe. By the way umuprezida w'uriya mutwe ni umushi umu ajwewiwe n'ubundi bwoko umuntu witwa ngo ni umu operational commander niwe mututsi nta nubwo iri shyaka rya M23 bivuga ngo abatutsi bose bararishyigikiye. Ariko ngiye kukubwira abantu barimo bafungwa Igoma abana bari kuva ku mashuri ejo bundi wabonye imyigaragambyo yabaye Igoma baragenda basenya amaduka y'abanyarwanda harya niba ari igihugu koko gikunda abo baturage bakaba barwanya ingengabitekerezo. Aya ama hate speeches ari kugenda nyura ku maradiyo ya guverinema abakozi ba leta bagenda babivuga ku mugaragaro imbuga nkoranyambaga mwabonye mwese ibyo bari gukaraga imyoro ngo barajya gutema abatutsi ngo n'ibindi navaho bindire mu Rwanda bajye kurepinga abagore bo mu Rwanda harya urimo urambwira ngo amahoro yagarutse muri Congo ryari aho ababyeyi bacu bashobora kugenda bakajya ikindi cya kabiri uriya mutwe wa 23 ejo bundi Monique yarahagurutse iragendera urasi burandura muri Congo ese hagati y'ikihe M23 yagiye n'ikihe igarukiye nta bantu barenganye inka zacu ntizirirwaga zigenda abantu bacu ntibirirwaga bashimutwa. Icya gatatu M23 Monique ijya kurasa ADF muri Beni igasiga interahamwe hariya muri Ntuza muri Tongo urumva zibaga abaturage ejo bundi perezida w'abahutu bita Gashamba yagiye kuri radiyo avuga yuko aba FDLR zirimo zaka amatasi abaturage zababujije guhinga abaturage bagiye kuzicwa n'inzara urabyumva ese Gashamba ni umumambure wa M23 ibyo rero njyewe ibintu Godwe yavuze byantangaje kuko asa naho simbizi asa naho hari yaba yaravuye muri Congo akibagirwa icyamukuyeyo kandi yanavuyeyo M23 rwose itarabaho. Ikindi cya kabiri twebwe nk'abatutsi ntitwakagombye kuba tuzira igikorwa cya M23 ahubwo ngiye ndavuga ni bari abahungu ibyo bakora ni ibyabo n'amasezerano basinyanye na leta ariko abatutsi bari gupfa imurenge ntaho bahuriye na Ntuza na M23 kandi murabyibuka neza ko hari amaripoti yavuze yuko mayimayi yari iri gukorana na leta ikagenda ikajya kwica abaturage b'imurenge urabibona. Ikindi wenda nenda gusorezaho ripoti yasohotse bita ngo niba ari Kivu trackers batrakinga ama incident yabaye muri Nord Kivu yo kwica abantu FARDC iza ku mwanya wa mbere Kodeko ikaza ku mwanya wa kabiri ADF bigakurikirana M23 iza ku rutonde rwa nyuma urabibona. Sinzi impamvu rero agomba kuvuga ngo nibo bazana umutekano muke mu gihe inzira butembo na Ntuza na Beni bitagendwa Goma Beni bitagendwa
amamodoka yama yahiye abantu bamaze gupfa muri ziya muhanda so ntabwo nzi ikintu yita amahoro ngo ni igiki ntabwo nzi ikintu yita ngo M23 nizanye umutekano muke muri Congo ntabwo nzi imonde arimo muri make yari icyo nabivuga Bwana Rutarindagira mu 2013 Monique niba ntibeshye ingabo z'umuryango w'abibumbye na ningabo za leta ya Congo bakubise umutwe wa M23 bawuvana muri Congo umaze kuvamo nta batutsi bapfaga nta nkazanyagwaga nta bibi byakozwe uwo mutwe waravuyemo udahari icyo kibazo nicyo manzi yakubajije ndagira ngo ukimusubize ufatireho unamusobanurire icyo bita mahoro icyo ari cyo kuko yavuze ati ntabwo nzi icyo bodwe yita mahoro icyo ari cyo urakoze cyane nibyo koko harakarengane muri Congo nta nubwo ngashyigikiye n'abari kuzira M23 kuko ari abatutsi ibyo ni ibintu bigomba kwamaganwa kuko nkanje ntabwo nyishyigikiye ubwo rero icyo icyaha ni donc le crime est individuel ntabwo umuntu ashobora kuzira icyaha cy'undi nk'uko yari yanabivuze N23 irimo amoko menshi atandukanye rero ntabwo ari kwiye kwikorezwa abatutsi ngo bayizire ariko no mu batutsi imbere nabo bagomba kwiyikorezwa ngo bayishyigikire ngo iruhanire uburenganzira bwacu kandi tubone uburyo iri gukora budakwiye ikindi avuze kijyanye n'imitwe ngo leta ukukiri kujya kurasa M23 ngo indi mitwe bimeze bite ndagira ngo arebe mu murenge hariyo n'undi mutwe bita gumino w'abanyamurenge nawe agomba kuvuga ati nabo ni abatutsi kubera iki se leta itagiye kubarasa agomba kubyibaza ni ukuvuga ngo ubu ngubu hariya bahazanye leta de siyeri yo kugira ngo barandure imitwe n'ibibazo byinshi bitandukanye leta ya Congo yagiye igirana amasezerano n'u Rwanda inshuro nyinshi ngo bajye kurandura FDLR bakajyayo bakayigira bakayirasa yagiranye n'amasezerano na Uganda ubu ngubu ADF na Ruba barimo bari kuyirasa bashyize n'iriya muri turi hari etat de siege yo kugarura amahoro rero ntabwo M23 ariyo yibasiwe cyane kurusha abandi ahubwo yo inafite imbaraga kuko iri gutera leta ubushize bafashe umujyi wa Goma bawuvamo ikindi kandi leta irimo irayishinja ko mu matangazo arimo agaragara n'umuyobozi w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru ko ifashijwe n'abayifashaga mbere ni ukuvuga ngo intambara urabona ko isa n'ihindura isura kurusha ko ari umutwe ahubwo ikaba igiye kuba nk'aho ari hagati y'u Rwanda na Congo bose bashindanye iki kintu rero wenda sindi bujye kuvugira leta ngo bimeze bite ndagira ngo kera FDLR itera Congo bavuze ko ari abanyekongo bayiteye kandi nibyo bari barimo u Rwanda rwaje kwemera nyuma y'amezi abiri bavuga ko aribo bakuyeho mu buto igihe cya RCD bavugaga ko atari bo ariko nyuma baje kurwanirayo n'abagande baza gutaha ku bwinshi ejo bundi igihe cya basenya M23 ubwayo M23 abantu bari gushyigikira ngo ifite impamvu yo kurwana ubwaba abajenerali bo bita Ntaganda na Makenga bararasanye ubwabo ukibaza aba bantu mu by'ukuri bari kubarwanira abandi bararwaniriza impunzi abana bacu barahashiriye none ukibaza kuko ubundi nayo masezerano bari kujya gusinya hari igice kiri mu Rwanda hari icyo kiririya ubwo Congo yo nurumva mutayirenganye ejo bundi irumvikana n'uriya Makenga nibamara kujya muri leta ejo bari i Rwanda nabo bongere bahaguruke bajye gutera nyuma yabo ubwo Nankunda ufunzwe avuge ati wenda proje yanjye mwayikoze nabi n'abahaguruke rero ahubwo impunzi ndetse n'abatutsi babaye urwitwazo rwo kuduhoza mu bibazo kandi twe tubihomberamo niba koko ari parti politiko militaire ishaka amahoro muri kariya gace bibicare bakore manifesto bagire kare de charge basobanurira abaturage kuko ryari ishyaka rya Congo ntabwo yemera n'umuntu utwara intwaro nkanswe kuyirasa rero bagende bicare bafate bamubwirize berekane ibyo barwanira gisegeti ubu ngubu ari ku butegetsi ntabwo yabibwiye hano ko afashe intwaro rero nabo niba bafite ibintu bizima barwanira Congo ifite ibibazo byinshi no muri Katanga bakatange n'abakasaye nabo bafitanye ibibazo muri ituri ntabwo ari abatutsi bariyo hari ibibazo rero Congo iri mu kibazo cy'umutekano muke kandi nabo bari muri bamwe bawuteza ntabwo aribo gusa rero icya gihe bivumuraga muri 2012
kiriya gihe hari ahantu hari hari umutekano prema abantu bari gutaha ahubwo ari cyo gihe abantu bagashyize intoza mu masezerano bacyuye n'impunzi none niba leta yazanye état de siège bariya bayemezentro bakayibangamira aho kugira ngo baze nabo bafatanye na leta batange intwaro bafatanye n'abandi kubaka igihugu amamayimayi numvise umukoroneli wagiye kumobiliza abandi ngo bajye muri leta iriya gahunda ya leta bayireke ejo bundi hari amasezerano ya Kampala igihe bamara gutsindwa ahubwo leta ikosa yakoze ni ukujya kuganira n'umuntu watsinzwe bakagombye kubazana mu gihugu hari abakoroneli umukoroneli witwa Pascal icyo gihe yari leta na koroneli yagiye muri leta agiye muri leta ubungubu baramuzamuye ni koroneli ubungubu akorera Maniema ariko hari nabo hari ariko hari nabo bishe hari n'uwo nabonye ejo bundi buriza imodoka bamukubita bamugirira nabi kandi yambaye umwenda wa leta bwana Rutarindagira yego naramubonye nanjye ariko naje gukurikirana bari kubona deployment ariko kujya Katanga kubera ibibazo bya Ntibizoroha bateje bakavuga ati aba bantu bashobora kuba ari complice biriya ni ibintu nanjye namagana ariko ubu ngubu naje kumva ko ababikoze bari gukurikiranwa bari guhanwa batanze na onings ikindi wavuze yuko leta ya Congo itemera n'umuntu utwara imbunda uretse ibyo mitwe ariko tuzi raporo z'abanyamurenge hariya barwana n'abamayimayi bakaza rimwe na rimwe bari kumwe n'ingabo za leta bwana Rutarindagira ziriya ntambara hagati y'abanyamurenge n'ababembe nanjye ntabwo nzemera ariko rimwe na rimwe urasanga harimo ibintu bitanasobanutse kuko hari ibyo bita ngo ni gumiro na twirwaneho bose ni abanyamurenge nabo ntibanabyumvikanaho icyo mvuga ni uko rimwe na rimwe ingabo za leta nazo zibatera ingabo za leta ntabwo irabyemeza barabivuga ariko niba inabikora ni amakosa agomba gukosorwa umunyamurenge cyangwa umututsi muri noro afite droit à la vie agomba kubaho akaba n'abandi banyekonga agafatanya n'abandi kubaka igihugu iyo discrimination igomba kurwanywa kandi kiri nasaba leta nuko niba hari abagaragaje uwo mwuka mubi bitwaje igitutu cya Ntibizoroha leta igomba kubahana izo manda zikaba priorite bikanagaragara ko bagihanye sino leta yabiri gufasha Ntibizoroha mu buryo itazi kuko ubu ngubu ushobora kubona intambara ihindutse ngo Ntibizoroha igiye guhagarika jenoside muri Congo bitewe n'aba extremist n'ibibazo Congo yagiye igira siritu ibibazo byo niba habaye intambara muri Kivu abantu barasenyerwa barasahurwa bafite ibibazo barapfusha abana rero ntabwo ari abatutsi babihomberamo gusa ahubwo ni Congo muri rusange rero tugomba gutekereza nk'abanyekongo ntidutekereze nk'abatutsi gusa nk'aho turi muri Congo ntabandi moko abaye reka mu kanya gato ndajya kwa manza ariko nanone reka nakire tumusime sefu ikaze mu kiganiro muri sanga bwana tumusime urakoze radio ijwi rya Amerika kuduha ijambo amazina yanjye bwite nitwa Nisabwa Abdul ndi mu gihugu cy'u Rwanda mu buraruka komeza nge sinzi n'ejo bundi twari mu kiganiro turi kuri iyi topic nzahora mbivuga kandi nzanabishimangira nkora mbivuga na n'ubu igihe Congo itari yicara ngo basase inzobe ndahamya yuko ibibazo bya Congo bitazigera birangira n'iyo isi izashyika ku ndundu igihe cyose Congo itari yicara ngo ifate ibibazo ifitanye n'abo bari kumwe mu gihugu ngo ibisase ku meza babinonoso ntabwo bizigera birangira ahubwo njye ikibazo mpora nibaza kandi n'undi wese yakibaza ni kubera iki Congo ihindukira ikitera yarangiza kwitera igahindukira ikabyegeka ku Rwanda muhora mbivuga u Rwanda duhora duharanira amahoro ibyo n'isi yose irabizi ariko duhora twumva no ku maradiyo bateye ibisasu za Musanze bagiye ku mipaka batera amabuye abapolisi b'u Rwanda ibyo byose tuba tubireba twebwe rero nk'abana b'abanyarwanda iyo tubona Congo idusuzugura bigeze aho ngaho kugeza n'aho batwitse idarapo ry'igihugu bakajya no kuri ambasade y'u Rwanda muri Congo ibyo bahakoreye murabizi twe biratubabaza cyane sinzi impamvu Congo idashaka gukemura ikibazo y'ubwayo twebwe nk'abanyarwanda ntabwo ariko tuzajya gukemura ibibazo bya Congo kuko twebwe nta n'ibyo biturebaho urakoze cyane kuri icyo gitekerezo kuko twebwe abana b'abanyarwanda nitwe imbaraga z'igihugu
Urakoze kumeza kugira biratuze ukuntu bizarangira. Urakoze gutanga icyo gitekerezo, twizere yuko bazicara nk'uko bivuze bagakemura icyo kibazo cyangwa bakagikemura banahagaze. Reka twakire bwana Astel Kana. Uyalo. Ikaze mu kiganiro muri sanga. Ego murakoze. Igitekerezo. Ego ishambere so nanje ndemeranya n'abemeza ko Rwanda ari nyuma y'ibyo byose. Icyo ni igitekerezo cyawe uko ubitekereza, ariko ndagira ngo nshimangire ko atari ikijwi rya Amerika. U Rwanda ari nyuma y'ibi byose, murabyibuka mu Burundi abanyarwanda n'abantu ba mbere bafatira ku kantu gato gashoboka mu muntu mbere yo gushigikira abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Sindabizi ariko u Rwanda mwibuke 2012 ubwo M23 yiganzura uwo mujyi nyine mu karere ka Goma, u Rwanda rwari rubiri inyuma, murabyibuka aho nta gushidikanya. U Burundi byaye 2015 byari inyuma. Uganda irafata urugara umupaka ku mpamvu z'u Rwanda. Ibyo by'i Burundi ubishingira kuki? Ubishingira kuki ibyo by'i Burundi? Hari abo wabonye? None ko leta gute umuntu yokwagirwa guhirika ubutegetsi agahe u Rwanda rukamuhindaro, leta yamirasaba ati duha abo bantu tubahane, u Rwanda ntiburungike, ntibemere gutanga abo bantu. Ibyo ntibigaragara neza ko u Rwanda ruri nyuma y'umutekano. Wowe umuntu yahungira iwawe ukamutanga? Asiko ikosa, n'umwana we yakoze ikosa uramubaza ukicarana n'umubyeyi w'iwacu, umwana akoze ikosa nyabaki bari mu kuri, ikibazo kigakemuka. Aho mu Burundi uhakoze ikosa ugahungira mu Rwanda, Burundi bukagusaba wakumva u Rwanda rwagutanga nta kibazo? Mu gihe ndi mu ikosa ndemeza neza ko buntanga ngahanwa nkabazwa ibyo nakoze. Urakoze cyane Astel Kana kubera icyo gitekerezo. Ndarangiza mumbabarire, ndaca no kuri Congo gato. Nyarutsa, amasaha arimo aradusiga, turagira ngo dusubire kwa Manzi. Ego. Abanyekongo ubwabo nabo bige gukemura ibibazo byabo. Uno munsi bashyigikiwe imbere ikibazo cya moko. Aha mperereye muri Kivu y'Epfo baravuga umugoba mayi, nabo baharanira gatika kababembe. None bazomenya ko ari abakongomani atari abanyamoko ryari, bo nyine ntibo yicara bakivangura n'ibyo byose, bakamenya ko ari abakongomani ari abatura ari abanyakongomani bose badashyize imbere amoko. Murakoze ibitekerezo byanze byari ibyo. Urakoze Astel Kana. Reka dusubire kwa bwana Willy Manzi. Willy Manzi, wumvise ibyavuzwe mbere yabo batumirwa, ibyo Rutarindagira yavugaga, hari icyo ufite kubivugaho? Ni byinshi umuntu yabivugaho ukira, kuko munyantore ari simply afite uruhande aherereyemo, kandi tekereza ko icyo namubwira cyo turi kumwe mu nkambi, turi kumwe mu buhungiro, ikintu nakwemeza ni uko munyantore ntaragera Kinshasa kuva yagenda muri Amerika. Nshaka ko yazimukira Kinshasa kugira ngo ibingibi ajye abwira leta ya Congo nibe na ngombwa ajye muri FARDC, dufatanye afatanye na leta maybe kutwirukana. Ariko icyo nashakaga ariko aravuga ko impamvu, dore impamvu adashobora kujyayo, bamugirira nabi, kandi aravuga ko igituma bamugirira nabi ari ukubera ubwo buryo yita ko budahwitse bwo gukemura ikibazo leta ifitanye n'abo barwanyi. Kandi ari kubavugira, none azababwire ko abakorera ari umuvugizi, ahubwo asekanze ngira akantu ngaragaza hano nk'igihugu gishaka gukemura kuzana amahoro mu karere. Ejo bundi twabonye amaripoti avuga yuko FARDC irimo irwanana na mayimayi na zira za Kodeko, imitwe yose na FDR, imitwe yose izwi kwica abaturage. Ni ukuvuga ngo niba koko Congo yashashakaga kuzana amahoro, abo bantu aho bahuriye bajya kurwana yagombaga kuhabafatira ikabohereza iwabo. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, umwana wavukiye mu nkambi y'igihembe cyangwa n'ahandi hantu twabaye, ubu ngubu afite imyaka irenga 25. Nuwa ngo iki gihugu cya Congo yavuga ngo Francois Rucogoza ngo wari uri muri CNDP muri RCD sijui ngo yagombaga kuba yarahamagaje impunzi. Igihugu cya Congo hari umuntu wari wumva n'umunsi wa rimwe kivuga ngo kirasaba impunzi. Ndagira ngo nkore clarification cyangwa se contrast hagati y'u Rwanda na Congo.
Rwanda rugifata igihugu priority yayo ya mbere kwa rugucura abantu bashaka gusubira mu Rwanda. Kandi cyo giye Rwanda ni rwa rufita mikoro nka ya Kongo. Igihugu cya Kongo ni igihugu kinini kuburyo ki niyo bafatize impunzi ziri mu mahanga cyane cyane ziri mu Rwanda zegereye hari iwabo zikajyanwa muri Equateur habereye aho zikaba zitujwe iyo mu gihe bagishaka igisubizo cyari muri ese. Ariko ni gute interahamwe igera muri Kongo igahabwa ubwenegihugu zigahindura amazina zikajya mu gisirikare zikaba arizo zikora ejo bundi munyantoro uri kuvuga ngo leta ya Kongo ngo ishaka amahoro umupolisi ushinzwe komandare ejo akajya muri stade akabwira abaturage ngo bafate imihoro warangiza ukavuga ngo abatutsi bafite amahoro ngo nibo bari gushaka amahoro make muri Kongo. Njyewe ntekereza ko dufite ikibazo sinzi ukuntu nakita sinshaka kuvuga nabi kuri radio ariko ndumva hari ikibazo kitagenda neza muri aba batumira ndumva kabisa hari ikibazo nta kuntu ushobora kumbwira ngo leta ifite ubushake bukemura ikibazo igahamagarira abaturage kwica abaturage bayo kandi ejo bundi abantu babomoraga igoma ha polisi yagaze aho ngaho abantu bashinzwe ngo human rights bara ababyorganize ngo nabo bita civil society bara ibigambo birirwa bavuga kuri online my friend nari nabivuze kare ni ibi bintu biri emotional kubona umuntu abantu batumariye abantu bodwe ari mu bantu baorganizaga ngo ibyunamo ari mu bantu bavuga ngo uyu munsi wa none icyamuhinduye sinkizi ngo leta ya Kongo ni y'amahoro nitwe turi kwishaka amahoro make bodwe uzamba bari rusubire muri Kongo ujye uvuga uri Goma cyangwa uri Katanga cyangwa uri ahandi ariko kuba uri muri Amerika urimo ibyo byonyine ni contradiction kuko uri muri akora ibintu wowe uri mu rwanya urabizi kutajya niyo sura ara muri Kongo bazayibaga urumva aho ngaho rero niyo mfite ikibazo nawe niba uzi yuko uri umukongomani cyangwa uje muri Kongo kuko ntabwo waje gusura muri Amerika ntabwo ufite visa urumva yo gusura cyangwa ya tourism urumva turi impunzi bodwe urumva so njye nagusaba ni uje muri Kongo ibi bintu bitubwira muri Kongo tuzamenya ko ari amahoro ariko mu gihe cyose ukihisha muri Amerika reka duhunge n'abagomba gushaka ikibazo cyacu niba wowe utagomba no guparticipa muri cyo ubyihorere kuzageza igihe tuzabonera igihugu ariko njyewe ndagira ngo ntange mesaje ngo nta gihugu dufite kongira twanga ibi urwango iduhamagara rera kwicwa aba ofisiye bo muri leta bavugaga bahamagariraga abaturage kutwica ntabwo bigeze bahanwa kandi muri constitution ya Congo birimo ko uvuze head speech agomba guhanwa nta kintu nk'icyo kigeze kibaho rero ngasanga bodwe ukwiriye gusanga umukansara akaguhumuriza hari ikintu kitagenda neza murakoze cyane ku mwanya mwaduhaye bwana bodwe urumva uzajyayo muri Congo hari ya irumbishe twari dutuye mfite n'abandi tuvugana bari Goma hari abatutsi yewe no muri leta avuga ko itabemera ifite abasirikare bakuru ifite yabadepite ariko yakubajije niba wowe wajyayo ibyo uvuga ukabivugira iki nshasa musubize cyane rwose nabivugirayo nemenye ubwo azari cyo tunajyana yo tubivugireyo twembi turi hamwe wende ikintu cyaka gushyiraho umucyo hari ibintu baravuga ati umupolisi akavuga ibintu ntahanwe yatekereza ko badamaganye bamutwaye n'ikinshasa wenda reka dutegereze urubanza rwe ariko leta ya Kongo irimo yamagana biriya bintu inashyiremo imbaraga cyane ibahane izane umubano mu baturage ariko se bodwe reka tuvugishe ukuri duse nabareba ibintu uko bimeze wowe ukubona imikorere y'ubutegetsi bwa leta ya Kongo wenda twe no kuvuga ku kibazo cya M23 tuvuge muri rusange imikorere ya leta ya Kongo ubona imikorere yayo ishoboye kurengera abaturage bayo bahura n'ibibazo bijyanye n'umutekano muke ndagira ngo leta ifite intege nke n'ibyo kandi biranumvikana kuva mu myaka hafi 30 harimo intambara zidaca kandi na izo ntambara na M23 nayirimo kuko hashakaga kubona agatekano rwa 96 rwararangiye baba bafashe RCD ubwo ni umutekano muke bafata hasi kimwe cya kabiri cy'igihugu CNDP nayo irarwana irangira kuriya M23 yaho n'ubungubu yongeye ubwo rero tugomba guhindura imyumvire nk'abatutsi b'abanyekongo by'umwihariko niba dufite menace ariko twemewe
uburyo bw'amategeko hari uburyo bwinshi burashobora kuharanira uburenganzira bw'ariko atari guhonyora ubw'abantu. Number one, Reba Gandhi uko yabikoze, Reba Martin Luther King uko yabikoze n'abandi benshi. Ariko ibyo ni amagambo, ibyo ni amagambo, icyo nshaka kubyitira amagambo ntabwo ari ugutukana cyangwa gushyoma, ahubwo nuko ibyo bintu byabaye mu gihe cyabyo biba mu bihugu bitandukanye na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo irimo amaboko y'abantu batandukanye, irimo ibibazo bitandukanye n'ibyari muri Amerika icyo gihe bwana Rutarindagira. Munyamakuru ndakumva neza. Rero nk'abanyekongo ubwacu nitwe tuzi ibibazo kurusha n'abandi, nitwe dufite umuti wo kubyikemurira. Rero tugomba kureka icyo kintu cya tribalisme tugakorera hamwe, ntidushake gushaka umuti mu buryo bw'ubuhezanguni. Dukeneye gukorera hamwe nk'abanyekongo izo ntambara tuvuga umutekano muke ese twebwe abatutsi mu by'ukuri nta responsabilite tubifitemo? None nakwibaza nti kuko nshidikanya niba n'urugamba n'ibendera Rwanda n'urwabo nshingiye kuri iki kintu. Ariko ibyo ngibyo utarajya kure ibyo ngibyo Manzi yabisobanuye kare atarajya kuri M23 yahereye kuri rwose asubira inyuma cyane aho ikibazo cyahereye, akwereka uburyo habayeho akarengane k'abantu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Ntabwo M23 cyangwa CNDP cyangwa iriya mitwe yindi twavuze yapfuye kuvuka, yagaragaje, sinzi niba wamwumvise neza, ko imvo n'imvano y'ibyo bintu ari ikibazo cy'uko ayo moko yarabangamiye ubwo bwoko bw'abatutsi bavuga Ikinyarwanda ndetse n'abandi batandukanye bari babangamiwe kandi batotezwa ku rugero rwo hejuru. Ibibazo bya Kongo birahari ni byinshi, ariko ikibazo cy'umututsi particularly cyatangiye kuva 96 interahamwe zihungiye muri Kongo n'izo ntambara z'abatutsi. Ubu ngubu umuhutu nta kibazo asa naho gifite, kuko umuntu n'umwe extremiste nanyita ngo ndi umunyarwanda. Reka nk'urugero rwihuse, nahuriye mu kazi n'umudamu w'umunyakinshasa arambwira ngo tiye Rwande ngo uri umuhungu wa Kagame, nanjye ndamubwira ati tiye togoleze urwanyasimbi. Turaganira turumvikana. Rero ibibazo bya Kongo hari abantu badasobanukiwe amateka yayo, hari aba extremiste n'ahangaha muri Amerika hari umuntu ushobora kugira urwango muzi hari amagrupe y'aba supremacist, ibyo byo bibaho. Ariko tugomba gushakira umuti hamwe iduteza ibibazo, kuko izi nzangano n'ibiki biri kuza ubu ngubu bitewe n'uko Ntibizoroha yafashe intwaro iri kurasa leta. Abana bacu bari gupfa, dufite abana mu gisirikare cya Kongo, dufite abana mu gisirikare muri Ntibizoroha. Rero tugomba kuva mu nyungu, wenda dushobora guhanganisha ibihugu, tukaba populasiyo igomba kuri ku ruhande rw'igihugu, tugatanga ibitekerezo mu buryo bwiza, iyo mitwe tugafatanya n'abandi kuyirwanya. Izo n'abatema ibyo biza abahutu zirimo n'izo abahunde zirimo, ubu ngubu Kongo irimo amoko yose. Abatutsi bahagurutse specifically niho, kuko cyane baba bavuga ko ari ibindi bihugu bibihishe inyuma, niho haba ikibazo, kuko babafata ha complice. Reka twakire bwana Ndungutse Lewis, dusigaranye iminota 3, unyarutse mu munota umwe gusa utanga igitekerezo. Murakoze. Ngiye sinavuga kuri mugenzi wange yavuze. Ngewe mboni ikibazo kiri hagati ariya ya M23 na guverinoma ya Congo, nashingira ku buryo buri politiki cyane, ariko M23 cyane ifite ibirwanira kandi byumvikana. Urabona dufite ababyeyi mu nkambi, ngewe ndi Kigali mu Rwanda, dufite ababyeyi mu nkambi, baheze mu nkambi, dufite abana bacu bagiye bavukira mu mahanga batazi naho bakomoka. Mu by'ukuri ngewe iyo mbirebye muri rusange, mbona leta yakwiye gutekereza kuri icyo kintu. Mu gihe idatekereje kuri icyo kintu cyo kuvuga ngo yumvikane na M23 yumvikane, bashire hasi bavuga ati abakongomani bose bafite uburenganzira bungana, ntago bizarangira n'ubundi byanze bikunze nta mahoro azaboneka hariya hantu. Nta namwe. Urakoze bwana. Yewe ndabona ngewe niko mbyumva kandi niko mbibona. Urakoze bwana Lewis Ndungutse, turimo turasoza ikiganiro cyacu. Bwana Willy Manzi, umwanzuro mu munota umwe tuhite dusezera abanywanyi b'ikiganiro muri sanga. Umwanzuro ni uko leta ya Kongo ifite kumvikana byakwanga bari abasore bafite uburenganzira bw'irwanda,
ikindi cya kabiri niyo bari abasore batabigeraho n'umunyabwenge logically kuvuga ngo umuntu ukoresha inyurabwenge abana bari mu nkambi bazajya muri Congo kuvuga ngo Congo nta mahirwe ifite mu gihe cyose itaracyura abantu ngo basubire mu myanya yabo icyure FDLR irimo ihinga imirima yabo mu gihe bo barimo bitwa n'inzara ikindi kintu nabwira munyantore wenda agenda gitekerezeho ndagira ngo umubwire ngo muri abo basirikare bari muri leta bamerewe nabi niba ufite amahirwe yo kuvugana na bamwe muri bo ejo bundi twabonye umusirikare wari urimo akora akazi ke imurenge aherekeje apande wiwe bamukura mu modoka yitwa n'abaturage abasirikare bari aho ngaho barebera baramwota baramurya hajyaga icyo gihugu kigukunda yarazi iziki uriya musirikare wasanze hari ahantu bavuga ngo icyo geza emuventuru ari n'i Rwanda my friend turanzwe kandi dukeneye igihugu cyacu empwe entre